Matawaya Fashion Designer. Uruganda rw'umwihariko rwa Made in Rwanda mu karere ka Bugesera. Nyamata Fashion Designer murasangamo imyambaro itandukanye bwoko butandukanye, irimo amakosimu, amapataro y'amakoboyi, amapataro y'amatise, amakanzu y'abadamu n'amaribaya. Murahasanga kandi n'amakabutura meza cyane ku giciro gito. Matawaya Fashion kandi ibafitiye imashini y'umwihariko ishobora kuba yakwandika ku mwenda, ikaba yashyiraho na logo izo ari zo zose. Matawaya Fashion Designer kandi irarikiye amakorali yose ari mu karere ka Bugesera, ndetse n'inyuma yaho ibigo by'amashuri, ibigo bye ku bitaro, ndetse n'ibindi bigo bitandukanye ko tubadodera uniforme. Matawaya Fashion Designer, uruganda rw'umwihariko mu karere ka Bugesera. Muradusanga mu murenge wa Nyamata, mu kagari ka Maranyundo, umudugudu wa Muyange, mu Gakiriro. Ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara ku murongo wa telefone igendanwa ariwo 0787 73 33 72, cyangwa se 0788 42 4996. Nyamataweya Fashion Designer, nimuze mutugane turabakirana urugwiro. Abanyarwandakazi, nimutugane tubakorere imyenda myiza cyane. Kwambara neza niko gusa neza, ukagenda uberewe. Berwa sugira, genda uberewe. Ku bindi bisobanuro mwadusanga ku ruganda cyangwa se mukaduhamagara kuri nomero twatanze hejuru.